Amazina ni twagira mata Alice mu rugo ni mu Matyazo akagari ka Matyazo umurenge wa Ngoma tere nari nahura na Ami nari mbayeho mu buzima bubi mu buzima bugoye mu bwigunge natishyiranyije amashuri sinayarangiza kubera ikibazo cy'ubukene ikibazo cyo kubura umuryango ariko maze guhura na Ami Ami yaranyigishije inyigisho umuntu yabaho umuntu yakibeshaho umura mu bwigunge tugihorana Ami bwa mbere hari inyigisho baduhaye baratuganiriza buri wese bakajya bamuganiriza ku giti cye akavuga ibibazo bye bakamubwira uburyo yabasha kubyikuramo n'uburyo yabasha kubaho ibyo ngibyo twarabikurikije imitima irabohoka Ami yaranyigishije inyigisho umuntu yabaho umuntu yakibeshaho umura mu bwigunge inyigisho ko umuntu yabaho nta muntu afite ariko afite umuryango umwitayeho bigakunda uko ntashanga amafaranga birakunda nyuma yaje kudushyira mu ishuri nshyira mu ishuri ndiga ndamenya niga kudoda ndamenya ubu nzi kudoda nyuma yo kwiga Ami yaduhaye imashini tujya mu kazi turakora ubungubu twibeshejeho mbere wabonaga amavuta bigoranye ukabona n'icyo kurya bigoranye ariko ubungubu kubera ko dukora harimo itandukaniro rinini ibyifuzo dufite dukoresha imashini imwe turi babiri none twabasabaga ngo niba bishoboka muduhe izindi mashini abatazifite buri wese agira igikoresho cye yakoresha kugira ngo yibesheho